Bavandimwe mutazamo twa radio Maria Rwanda uyu ni wa mwanya wo kuzirikana ku masomo n'inyigisho by'umunsi turi kwa gatatu w'icyumweru cya cumi gisanzwe mu byumweru bisanzwe by'umwaka A. Amasomo aho tuyasanga irya mbere ni baro ya kabiri Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti ku mutwe wa gatatu kuva ku murongo wa kane kugera ku murongo wa cumi na rimwe. Isomo ryo mu ibaruwa ya kabiri mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti. Bavandimwe, ngicyo icyizere dufitiye Imana ku bwa Kristo, bityo ku bwacu tukaba ntacyo dushobora kwiratana kidukomotseho, kuko ubushobozi bwacu buturuka ku Mana. Niyo yatugize abogeza b'isezerano rishya ridashingiye ku byanditswe, ahubwo kuri Roho, kuko ibyanditswe bikurura urupfu, naho Roho we agatanga ubuzima. Niba gushinga ubutumwa butarindaga urupfu, usharaze ku bisate by'amabuye, kwaramuhesheje ikuzo ringana rityo, kugeza aho Abayisiraheli badahangara kureba uruhanga rwa Musa kubera ububengerane bw'akanya gato bwo mu maso he, bishoboka bite ko uwashinzwe ubutumwa bwa Roho atamutambukije kure ikuzo? Ubwo ubutumwa bwavanyeho ubucibwe bwagize ikuzo, ubutumwa bugeza ku butungane busumbijeho kure ikuzo risesuye. Uko byamera kose, ibyahoranye ikuzo byarayoyotse ubigereranije n'ibifite ikuzo rihanitse ryo kuri ubu. Niba rero ibyamaze akanya gato byarahawe ikuzo, bishoboka bite ko ibigenewe guhoraho bitarushaho kugira ikuzo? Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Zaburi ni ya 98. Uhoraho Imana yacu ni nyir'ubutagatifu. Uhoraho Imana yacu ni nyir'ubutagatifu. Nimusingize Uhoraho Imana yacu, nimupfukame imbere y'akabaho k'ibirenge bye, kuko ari nyir'ubutagatifu. Uhoraho Imana yacu ni nyir'ubutagatifu. Musa na Aroni bani mu bahereza bitambo be, Samweli akaba mu biyambaza izina rye, biyambazaga izina ry'Uhoraho maze nawe akabumva. Uhoraho Imana yacu ni nyir'ubutagatifu. Yababwiriraga mu nkingi y'agacu kererana, bagakurikiza amabwiriza ye n'amategeko yari yarabahaye. Uhoraho Imana yacu ni nyir'ubutagatifu. Uhoraho Mana yacu, we warabasubizaga ubagaragariza kuri Imana itinda kurakara, ariko ukabahanira n'ibyaha byabo. Uhoraho Imana yacu ni nyir'ubutagatifu. Nimurate Uhoraho Imana yacu, maze mupfukame imbere y'umusozi we mutagatifu, kuko Uhoraho Imana yacu ari nyir'ubutagatifu. Uhoraho Imana yacu ni nyir'ubutagatifu. Naho Ivanjili ni yanditswe na Matayo umutwe wa gatanu kuva ku murongo wa cumi na karindwi kugera ku murongo wa cumi na gatandatu. Nyagasani Yezu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Habwe ikuzo Nyagasani. Nimukeke ko naje kuvanaho amategeko cyangwa abahanuzi. Sinaje gukuraho, ahubwo naje kunonosora. Koko rero ndababwira ukuri, kugeza igihe ijuru n'isi bizashirira, nta kanyuguti nta nakadomo kazava mu mategeko ibyo byose bitarangiye. Nuko rero uzarenga kuri rimwe muri ayo mategeko yoroheje kandi akigisha n'abandi kugenza batyo, azitwa igiseswa mu ngoma y'ijuru. Naho uzajya ayakurikiza akayatoza abandi, azitwa umuntu ukomeye mu ngoma y'ijuru.
Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Bavandimwe, amasomo matagatifu tumaze kumva aradushishikariza gukomera ku mategeko y'Imana. Burya ayo mategeko ni umuyoboro w'imigendekere myiza y'ubuzima bwacu kuri iyi si. Ni meza kandi araboneye nk'uko Zaburi ya 19 ibivuga. Dukomeje kuvana isomo rya mbere mu ibaruwa ya kabiri Pawuli intumwa yandikiye Abanyakorenti. Twavuze ibibazo byariyo ari nabyo byatumye Pawulo abandikira abagira inama zikomeye ngo birinde ikintu cyose cyatuma bibyaramo amahane. N'uyu munsi amagambo ababwira ararangwa na wa mwuka w'ibyariyo. Arabibutsa ko bayobowe na Roho bahawe mu isezerano rishya. Ntibakira abantu bihambira ku mategeko idini y'Abayahudi ikomeyeho kandi isobanuza utugingo twinshi cyane twagizwe n'amahame yica uyarenzeho. Nyamara Abayahudi benshi bubahirizaga ayo mategeko ku buryo bw'inyuma byo kurangiza umuhango gusa. Niyo mpamvu kandi Pawulo ababwira ko isezerano rishya ridashingiye ku byanditswe ahubwo kuri Roho, kuko ibyanditswe bikurura urupfu naho Roho we agatanga ubugingo. Ibyo bishaka kuvuga ko isezerano hagati y'Imana n'abantu ryatangiye mu rya kera rishingiye ku mategeko yanditse kuri bya bisate by'amabuye byashyikirijwe Musa. Kandi uwarengaga kuri ayo mategeko yanditswe igihano cye cyari urupfu. Cyo kimwe n'udutegeko twinshi dushamikiyeho Abayahudi bari baradodadoze byari uko. Pawulo mutagatifu arishima agashimira Imana yo yatoye intumwa zayo ngo zubake umuryango wayo mushya zidashingiye ku byanditswe ahubwo kuri Roho Mutagatifu. Nta kindi yakwiratana gishingiye ku bushobozi bwe. Ntabwo ubushobozi bw'intumwa n'abandi bose bitangira ingoma y'Imana bituruka ku Mana ubwayo nyine. No mu ivanjiri Yesu aragaragaza ko ashishikajwe no kuvugurura ayo mategeko. Ivugururwa ryayo rigamije kumvisha abantu ayo mategeko adakurikizwa nk'inyuguti zanditse ku bisate by'amabuye gusa, ahubwo akurikizwa neza iyo yanditswe mu mutima w'uwemera. Ikimenyetso cy'uko umuntu yarenze intera y'inyuguti inyandiko z'amategeko nuko arangwa n'urukundo rukomeye afitiye Imana n'abantu. Nimucyo dusabirane umwuka wa Roho Mutagatifu adusabanye na Data na Mwana. Uwamamaza ubutumwa arangwe n'umutima w'urukundo, maze nka Pawulo abe umwageza w'isezerano rishya ridashingiye ku byanditswe ahubwo kuri Roho. Uwabatijwe wese napfukame asabe Roho Mutagatifu arangwe n'urukundo mbere ya byose abone kugaragariza isi ibyiza kesha ubukirisitu. Kurangwa n'urukundo rwa Yesu Kirisitu n'abavandimwe nibwo buryo bwiza bwo kwamamaza inkuru nziza ya Yesu Kirisitu. Si byiza kurangwa n'amagambo gusa, umutima ukunda ni wo soko y'ubuhamya uwabatijwe wese akwiye gutanga kugira ngo iyi si yacu igangahurwe. Yahindanyijwe n'icyaha gifite umuzi muremure mu bunangizi imbere ya Data udukunda. Nta kabuza abiyoroshya bashaka kubana n'Imana Data ushobora byose iteka gusa bazakomeza gusabirana maze iyi si yacu ibe nziza. Nawe muvandimwe, ihatire iyo nzira nziza igana urukundo izira uburyarya. Yesu Kirisitu asingizwe.
umubyeyi Bikira Mariya aduhakirwe, abatatifu badusabire kuri Data ushobora byose. Mubane na Yesu Kirisitu, mwari kumwe na Padiri Cyprien Bizimana.